I cannot live without you. I told you this, it's true. I'll take pieces of you with me. I'll take parts you never knew. And one day you will wake up without warning or a clue, and start to notice little things that are missing parts of you. I need you.
woman to be married to this man. Congregation may be seated. Well, here we are on your big day. Innocent, John, you look so beautiful. And you look so handsome. Your day, a wonderful day, and you're surrounded by people who love you, family, friends, and someone else, the Lord Jesus. He said he would be with us, yes. Gathered in his name, amen. And so he's here. Let's stop and pause a moment and acknowledge his presence with us. Let's pray just one moment. Heavenly Father, we're so thankful for Jesus' presence with us now through the Holy Spirit, his ministry. We thank you that you are here to bless this waiting service. And so guide us that all may be done to make it something beautiful before you, something lovely and even glorious. We ask in Jesus' name. Amen. Amen. Well, let's see. Are you happy to be here? You can hold your hand, it'll be all right. Yeah, that's good. Well, we're a little nervous on our wedding day, aren't we? As you see, there's some people out here who've been married, and you remember how it was. Yes. But we don't have to be too nervous because you're surrounded by people who love you. I want to read something from Paul's letter to the Colossians. Just a few verses. He says, first of all, verse 9 of chapter 1, we have not stopped praying for you from the first day we heard about you. Well, do you know that there have been people praying for you? And for the two of you, when they heard that you were together and that you were planning to get married, people have been praying for you. Some people right here in this room. I was trying pray for to you. Yes, just keep it at peace. I was trying to catch them holding hands. They want all to go well. Someone is doing it. You don't have to do it. And Paul goes on, someone he is says, there doing it. It says, in God. Fact, we so pray that God will okay, show you just everything take a picture, so he wants I am to do. Okay. Now, isn't that a marvelous thing? So how did you get three of us to work for you? Because and that's what you two are going to have an you adventure doing, me. Finding out what God I'm sure you can. I want movies of tomorrow night. And that's going to be tremendous. It's going to be a real adventure. God knows that you are going to be. It's okay. So we'll have a little bit of time. Stay right there. Okay, look at this. Come here. Goes on. There you go. Vuga. And Hello? Because when two lives become one, that takes a miracle.
to be your wedded wife
Kitty. Will you love her? Comfort her. Honor her. Amen. In sickness and in health, in prosperity or adversity, and forsaking all other, keep yourself only unto her. So long as you both shall live, do you so declare? Now, will you tomorrow is an honor that this man, Vincent Condrillo, to be your wedded husband, to live together after God's ordinance in the sacred estate of matrimony. Will you love, honor, and cherish him in sickness and in health, in prosperity or adversity? And forsaking all other, keep yourself only unto him, so long as you both shall live, do you so declare? First Corinthians chapter 13, verse 1 through 7 and verse 13. Though I speak with the tongue of men and angels and have no charity, I am become a sounding brass and a tinkling cymbal. And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountains and have no charity, I am none. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned and have no charity, it profiteth me nothing. Charity suffereth wrong and is kind. Charity envieth not. Charity vaunteth not itself. It is not puffed up, does not inherit itself unthinkingly, seeketh not his own, is not easy for God, thinketh not evil, rejoiceth not in iniquity, but rejoiceth in the truth, beareth all things, believeth all things, and hopeth all things, endureth all things. Now abideth faith, hope, charity, these three, but the greatest of these is charity. You
pure blood of great scholars and men, but also a great blood, great love and tenderness. And we know that you look upon the non-innocent here with great anticipation of the love that you're going to be putting into our hearts beyond them. And we pray blessing upon them, Father, that you will bless them. We pray for them forgiveness, that when the irritations of life come up, they may be very gracious and patient in one another. We pray, Father, for them strength, that they may work hard together to build up a home of beautiful and inviting. That's none of my business. That's you and him. And when others come to their home, maybe that they will sense the presence of God there. For you, Father, what?
cyangwa gutegura bari kubatwara I can't.
still feel the way you want me when you hold me. I can still hear the words you whispered when you told me. I can stay right here forever in your arms. And there ain't no way I'm letting you go now. And there ain't no way. And there ain't no how I'll never see that day. 'Cause I'm keeping you forever. Kuva kera ke kubona
nunimbajije uranyumva kurusha uko ndi yanyumva urankunda nanjye bikandenga imana niyo shuti koko yampaye umugisha wahora igihe nigeze kwishima mu buzima n'igihe wambwira guti nabyemeye byararangiye ubu namaze guhitamo wowe iminsi nsigaje ku isi tuzayimarana nabyifuje kuva kera nkikubona urupfu nirwo ruzadutandukanya urupfu nirwo ruzadutandukanya byararangiye namaze guhitamo byararangiye uyu niwe nahisemo kugira ngo tumenye uko gahunda zose zikurikirana ariko tubanje kwiragiza rurema niba munyemereye murakoze turagushimye Uwiteka kugira neza turagushimye Imana y'urukundo kuko wemeye ko duteranira hano uyu mwanya kandi tukaba twahateraniye kubwa Innocent na Mukashe turagusaba tuguhendahenda kugira ngo ubahe umugisha mani Imana ugira neza kandi turakwingize kugira ngo uyu mwanya dufite hano umwanya ubane natwe uturinde gucuma twacumuza ururimi mu byo tuvuga twacumuza ijisho mu byo tubona cyangwa izindi ngeso zose zitari zo za kimuntu ubane natwe umwanya urakoze kutwumva mu izina ryawe tubisemo amen. Thank you very much for this time, for giving me the time to listen today's schedule. And we have the groom and the bride there in the fire. They're going to come here, but before I ask the DJ, that's our DJ, kugira ngo atwakirire abo bageni n'abafe n'abandi bose bateranije hano gukurikira uko biza gukurikirana. Thank you very much. Please pay attention for the following activities. The groom and the bride and behind there, they're gonna come by the lineup. They're gonna start by lineup. Harakurikira, lineup after lineup, we're gonna have the boys and the girls. After boys and the girls, we're gonna have the groom and the bride. After groom and the bride, we're gonna have three songs. So sorry again because we are behind of time. If you can, stand up and come.
ntacyo abitangiye utabonye umwiseruka ntabwo ubona umwisezera nabonye abana b'abahungu barabyina neza ubamera amashyi ubamera amashyi ubamera amashyi ubamera amashyi abana b'abahungu babyina neza abana b'abahungu biraryoshye biraryoshye ntagasanga mwishwari Then we can have a bride and groom. Where are you? Where are you? When they come, I ask everybody to clap the hands. Clap the hands for them. Mushobora kuza kubakomera amashyi. Turabategereje umugeni n'umukwe. Bariye, please. Ndabasaba. Ariko imbere yabo, nibaza ko imbere yabo hari inyambo n'inyange. Before they come, we're going to have a special song for a special one. This song and dances. We ask them to come here. The sooner they get here, please clap the hands for them. Please, clap the hands. And please. Oh, come here, Mashi, please. Okay, Mashi. Hey, that was how come we did a hit of the Wakan. That is our hit of you, Maki. My boy. We did a number of living. My boy. That one out is the you, Maki. That's you mean. So they can do it for some. I'm coming on, you know, like you made it. This is your one. What's so sorry? I put on to worry. I know the cameraman came, as you know, and he's still there, but he's gonna have two more songs here. If we can dance, if we can come on, Amashi. Get back to the
bizaba byiza ko twumvikana nanze kugira ikintu mvuga kuko tutarumvikana I would like to know if everybody can hear me very good, then we can continue. Let me okay. Uko mubizi umuco wacu, umuco wacu w'Ikinyarwanda, umuco wacu w'Ikinyamerika cyangwa Ikinyamerika cya Concorde. Ibintu byose tugerageza Imana nk'uko nabivuze mu mwanya ushize. As I said, everything is started by thanks God. Amen. Everything started by thanks. If we don't know thanks, you are nothing. If we don't appreciate, if everybody is not happy about the dances, the people, He can let us know if we can make anything special for him. Thank you, Pastor, for being here. We are so happy to see you here. And I would like again one more time to ask you to pray for us. And then we can continue. Please, Pastor, pray again for him. Okay, thank you so much. There is a Pastor, Rudatsichira. Thank you, Pastor. There is a good moment you give me to introduce Pastor Rudatsichira and his family. And I'm supposed to welcome everybody here. I start and I'm so excited to have Pastor Rudatsichira here. This is your time to say who you are here and who we are here. He's a special and special and special in this ceremony. Please, it is your time, Pastor Rudatsichira. Thank you. Hello. Imani Shimwe. Imani Shimwe. Katusenge, Pastor atangira asenga mu Cyongereza nange ndasenga mu Kinyarwanda duha Imana icyubahiro. Tunezwe no kuba turi kumwe namwe muri umuryango mwiza cyane Imana ishimwe. Turashimira kandi n'uburyo umuyobozi Emmanuel abikora. Tukomeze mu bintu mwituze. Let us pray. Our Heavenly Father, we find much joy in this place today. And we know that it is your love that is moving in our hearts to have joy for innocent and for Shimon. We put them before you and with great thankfulness that they have found love for each other. And we ask your blessing upon us and the food and this beautiful occasion. Thank you so much, Father, for being so good to us. In Jesus' name, amen. Uko mugaragu wawe vuze ishimwe ni ryawe mwami kandi turakunyize kugira ngo ukomeze kutwereka byiza muri ibi birori kandi imigisha yawe ukomeze kubana n'abana bawe wahuje uyu munsi wunze kugira ngo wagire umuryango ibyiza biri imbere turabyakira ibyo wateguriye muri uyu munsi n'ibiri imbere hose mu izina rya Yesu Kristo amen Murakoze cyane. Thank you very much for praying for us. Before we start, and I would like to know if everybody has drinks. Anyone miss a drinks? Do you have a drinks? And the next, we have two families. Bride family. And groom families. And we have only time. Let me let you know what time we have right now. We have to be here until 8:30. Dufite kugeza isaa mbiri n'igice gusa tuvuye hano. Hanyuma rero nkuko dufite turi abantu b'Imana twese hamwe kandi tukunda Imana
reka ducunguze uburyo umwete. Right? Ntabatindiye rero ndagira ngo imiryango ibiri nkuko iri hano ndashaka kubaza umugabo mudacumura atubwira impamvu yamuzinduye. Mudacumura uyu mwanya rero ukaba ari uwawe, turaguhaye ndasaba ko abantu bagukomera amashyi kuko uri umuntu uteye ubwoba, ariko ntabwo ari ubwoba ahubwo uteye amashyushyu kuri bose. Mudacumura ni umuntu w'igitangaza, ni umuntu waduhekeye umugeni, ni umuntu waduhaye abantu, ndizera ko ntawanga abantu. Muri uyu mwanya rero ndasaba umugabo Mudacumura, ni igihangange mubona hariya, ni umugabo, ni umunyakibuye uzi ibisesero, uzi umukoko z'amazina y'inka, uzi ibyivugo n'ibisakuzo, uzi kuganira n'ibihinzo. Uyu mugabo rero ndabinginze mwumve ijambo ashaka kubagezaho. Murakoze kugira ngo mumutegere amatwi. Thank you. Murakoze, baje kubasuhuza. Nshimiye uyu mugabo, niwe mugabo uti komera amashyi, ni umugabo uteye ubwoba. Ayo mashyi se ngo yamire ko niyo ubwoba, oya ntabwo ndeye ubwoba. Nuko ubwo mubona ndeba hirya no hino, nuko cyane cyane nshimiye Imana yuko yaduteranije umwaka ushize, none nkaba ndeba yarakoze imirimo abatubuyemo, ahubwo ngira ngo batungamo. Ni ukuri ndabona yaratwongereye, twariyongereye. Ndabasaba mumfashe Imana tuyihe amashyi, n'ababyeyi bari mu Rwanda. Murakoze. Ukundi ko ndavuga negera hagenda mufate gatonye, ndamubone mu maso neza, amaso ariko arawe kamera neza. Murakoze, mugize neza. Ubwo duheruka mu mwaka ushize twaje kwizihiza umunsi mukuru w'umuvandimwe wacu Kabayiza Francois, yari yakoze aniversaire, niko numva bayibyita mu rurimi rwa kizungu, y'imyaka 50. Ariko ubu ntabwo aricyo cyatugaruye, kandi niyo myaka sinzaheraho, bafite 51, ariko ntabwo aricyo cyatugaruye. Ikintu cyatuzanye ubwo twari muri ibyo byishimo by'ibirori, havuyemo umugabo, niyo mugabo Emmanuel, avuga ati nubwo namwantumiye nkaba naje mu butumire bwanyu, ariko mfite n'ijambo muryango wantumye. Ati muryango wantumye ku muryango wanyu kubasaba umugeni ko dusanzwe dushyingirana duhana inka n'abageni. Nuko tukiri muri ibyo nyine turabishima, ijambo risaba umugeni ni ijambo ryiza, turarishimira. Umugeni turamumwemerera, turamubwira, ariko nidusanga tugiye kubaza imiryango dusanga nta cyaha ufite, tugomba kugushyingira. Mugabo turebye dusanga nta cyaha, ariko hari udukosa natwo turakosorwa, umugeni aramuhabwa. Byageze aho turamukosha, tumubaza, twari dusanzwe tuzi ko ari umutunzi, tugomba kugukosha. Ageze aho nawe urya inka, inka ni ikintu gikomeye, yagira umworozi kandi yarasanzwe ari umutunzi tubizi. Uragora rero genda worore, nizimara kugwira zirimo imigisha ntizihagarara, uzagaruke tuguhe umugeni tubone uburyo tugukosha, ntabwo tujya dukosha abo umworozi. Mugabo ageze ahabonye bikomeye ati burya ndi umutunzi tu, ubundi wabiduhishaga twari dusanzwe tubizi kuri umutunzi. Ubwo turamukosha munani usanzwe wa Gihanga, inka araziduha, aravuga ati mwohereze abashumba baze batoranye inka n'abageni z'umunani z'inkwano. Ubwo abashumba baragiye reba inka, bati inka niyo dushaka. Abashumba be nabo bakabwira ati nibo niyo twari twabageneye, usanga nawe ari imfura koko, akwiriye kuba yashyingirwa. Ubwo tumaza n'umukobwa asaba muri we, tugura ko ari Mukashema, uzamukunda. Tubaza n'umusore asabira ari we umukobwa wacu, tubwira ko ari Inosa. Nuko dusanga abo bana bombi bakwiranye, ari abana bashinga urugo rwa Hama.
usanga ari byiza bihuye ubwo umugeni turamumuha maze kumuha abantu bakoma amashyi nuko ubwo rero tumaze kunezerwa ubwo turaganira ibiganiro biba byiza cyane hanyuma duhana umunsi rero ko twari tumaze gushima inkwano duhana umunsi tuzahuriraho tuzasoza gahunda yacu y'umugeni tumuhaye tumushyingiye burya rero itariki ya none yakekana 31 niyo gahunda twari twahanye nyuma igihe kigeze rero ari wowe uyu munsi aca umugani w'ikinyarwanda ngo aho imfura zisezeraniye niho zihurira ngo yatanga indi ikanambira ariko ubu ntakiye namba aho isigaye yagera bakayifungurira igategereza mugenzi wayo urabona ku mezi yose ni amafunguro yari ahari ndetse uko twanahahuriye aho hatanze undi twese twahahuriye amasezerano aba yayindi none niyo mugabo izina ry'umuntu koko itariki twakubwiye ko tuzakugushyingiraho tukakuzanira umugeni wawe bwiye yageze umugeni twamushishiriye ni ukuri twarakwarikiye ntugire ngo twarakuguraniye ahubwo twakwarikiye neza yarabyibushye ni wa wundi wasabye tu ntabwo twakuguraniye none none umwana ni w'umuryango kweri afite ba nyirasenge afite ba nyirakuru ba nyina wabo bakuru be n'abarumuna be barakora ikintu kuri reba ni igaju rya mwiza ni ukuri kureba mabisha ubwo urabona nyine ni umubera rugo ikintu nsigaye mbishimira mba mbifuriza mbifurije urugo ruhire ubatwe n'imana imana ibahe imigisha ibubakire umubyare w'umuheke umubyare w'abahungu umubyare w'abakobwa ese ya mashyi mwamuhaye ashobora kugaba amashyo umuha amashyi agaba amashyo none se hari uwaguha umugeni ukamwanga uwaguha umugeni burya aba yarabaye undi ufite urundi rubuto utazi tutanavuga ibyo tutigeze tunabona cyangwa abasobakuruza batubwiye ariko mbere y'uko nkomeza ibyo ngibyo I would like to let you know a little bit two or three as he said last year Innocent is the family seeking Shema would you stand up, President, and see who you are? It's never felt so real. I'm a shame. I think Innocent was right. She's so beautiful. She's so beautiful. Right? She's beautiful. She's the homeless lady, we need the peace. You can see the girls. Innocent, stand up, please. This is a good guy. He's a good guy. That good guy, as he came to say, he was a seeking Shema. And Shema has a wonderful family. We can go today seeking a wife. And the family, because his family and our family together, we can do something special. Mukinyarwanda turavuga ngo umutwe ugufasha gusara nk'ugufasha kubara. Wasubika n'umutwe. Your own head can help you to become crazy, not to be a real man. If you want to be a real man, you need to see the wife like a innocent self. And Mr. Mudachumura, thank you very much. You said you came in your home seeking a wife and you has accepted to give us the wife. Thank you very much.
Thank you very much. I ask all the people to clap hands for you, and really, really appreciate for you. Turagushimiye cyane. Hanyuma tutatinze mu magambo rero, ndibaza ko nta ufite mu muhogo humagara. Bavandimwe, ibi ni ibirori binezeza umubyeyi. Ibi ni ibirori binezeza inshuti n'abavandimwe. Ibi ni ibirori bibabaza umwanzi, kandi ibyo ngibyo biragahoraho. Maze rero bavandimwe inshuti, nagira ngo mbere y'uko nakiriza ijambo ry'umuvandimwe wanjye, nagira ngo munyemerere kuko nabonye mwamuhaye amashyi adamukwiye. Noneho reka mbasabe mumuha yanjye, mumuhe naye uyu mwanya. Mubyeyi mudacumura, izina ni ry'umuntu ntujye gucumura, kuko iyo uza kuba ucumura ntabwo iyi saha n'uyu munsi uba wabyubahirije. Ubwo ni ubupfura uvuka mu muryango wawe. Amaso yanjye yanyitse. Mudacumura, wowe n'umuryango wawe, nibyo koko twaje mu muryango tubasaba umugeni. Urabona intege zanjye aho zigeze, byari byangoye guma amanywere. Ni nayo mpamvu ari we wasubizaga. None rero icyo gihe, kubera ya misozi uzi ari kubasha kuzamuka, byabaye ngombwa ko mama murumuna wanjye ugifite agatege. Ndavuga ngo umunsi uzaza wabihekeye, nibwo nzakureba mu maso nk'uko dusanganywe, nguhe umukono, umbobere turamukanye nk'uko bisanzwe. Twabikoze, nanabigushimira kuba umunsi twasezeranye wawubahirije. Ndagira ngo mumfashe tumushimire. Nibyo amagambo meza wavuze, mwaganiriye na Manuel wayubahirije, ariko natwe twayubahirije kubera ko twasezeranye uwo munsi kuzaduhekera, maze turakwitegura. Niyo mpamvu wabonye abana b'incuke, yewe n'abo bonsa, abangavu n'abasore, inkumi ndetse n'abajigija n'ibiserere baje kugira ngo bakwakire. Niyo mpamvu rero mu kanya nagusabiraga amashyi menshi kugira ngo umuryango ukwereke ko waje wari ugukumbuye kandi wari ugukeneye. Muvandimwe rero, baravuga ngo aho imfura zisezeraniye niho zihurira. Wabikoze kandi koko ntayahatanze indi ngo ize kuhabonera. Muvandimwe rero inshuti, nagira ngo ngushimire kubera mukashema, ariko noneho nanjye nshimire Innocent wahisemo umukobwa mu muryango wawe. Uwo twari dusanzwe duhana abageni, duhana n'inka, ariko umwana wacu yararambagije. Urabizi abana bacu bagenze amahanga, ureba imyaka afite, mu mashuri bize, amahanga yazengurutse azerera isi yose ashaka uwo bazabana, ahitamo Mukashema ku isi yose. Mukashema nawe amashuri yize, urugendo yakoze azenguruka isi bw'amashuri, nawe
areba mu basore bose asanga umusore umukwiriye ari inose ukashe uje mu muryango ugukunda uje mu muryango ugukumbuye uje mu muryango ukwiteguye kumura ubwo uri kumwe na Innocenti ntacyo uzagukoma mu nkokora reka mbabwire Murakwemerera muduhe umwanya hari ibiganiro kugira umwanya wacyo hakaba no gutega amatwi uwumva atari we bireba atwihanganire tubwire kubasha kubyumva murakoze nagira ngo mbabwire ko muranyihanganira bitaza kuvamo ko ndimubwira abantu ngo basohoke kandi birashoboka tujye kubaha nibura mwe kubaha muri kumwe mwubahe aba babyeyi bara mwubahe aba bageni bacu ndabinginze murakoze bana bacu uburere mwahawe nibwo bwatumye iyi mbaga guteranira ngaha turabibashimira dushimira ababyeyi babarezi bababyaye ndagira ngo mbabwire ko mwitwa amazina meza mwembi iso nta kwanga kwita neza ngo uzamukunde ni Innocenti bavugaga none waramukunze mungu yiko ngo imana irahari uzabona ugukunda ntuzamukunda maze bamugirira akandi k'akabyingiriro ariko gatumye kubaka uru rugo kavuga ngo ni mukashema uzamubere ishema ryawe maze rero bana bacu kugira ngo ninza gusubiza Manuel ijambo aze kubona umwanya we n'abawukoreshe uwo yampaye reka mukoreshe nimuhaguruke mbabwire mukashe wikwiruhutse uyu mwanya ni uwanjye nawe kandi egura umutwe urebe Manuel nguyu iruhande waje kugusaba Innocenti kebuka ababyeyi ba mukashema nagira ngo mbabwire ikintu kandi ni ikintu gikomeye aho nababwiye ngo ntihakagire umwe uhaguruka ngo undi asigare yicaye ubu mwatangiye inzira y'urugendo kuri iyi si mwatangiye kubaka urugo rwanyu no kuvuga ngo kubaka urugo no gufatanya niba mugiye gufatanya ntihazagire usigara inyuma buri muntu aba ajya afasha mugenzi we nagira ngo mbabwire ikindi kintu gikomeye ni kimwe
hari ijambo rikomeye hano dukunda gukoresha yo kuba umufasha. Ijambo ryitwa kuba umufasha ni ryiza ariko turikoresha nabi. Inose, uremera ko Mukashema ari umufasha wawe? Urabyemera. Mukashe, uremera ko Innocent ari umufasha wawe? Murakoze cyane. Reka noneho mbabwire. Uyu munsi imbere y'Imana mwasezeranye ko ari umugore n'umugabo. Kiri. Niba mwasezeranye ko ari umugore n'umugabo, wabaye umugabo na wabaye umugore. Yabaye umugore wawe, ubu umugabo. Nagira ngo mbabwire ngo ibintu byo kuba umufasha mubireke. Uzi impamvu yabyo? Hano muri iki gihugu muribaza ko kuba umufasha ari iki? Ni ukuvuga ngo nshatse umugore amfashe kuriha leti nanjye nzajya nishyura amabwiriza. Ibyo ni byo bita kuvuga ngo nashatse umufasha. Ndabinginze Mukashema ye kuba umufasha wawe aho umugabo umugore wawe. Mukashema Inosa nabe umugabo wawe ye kuba umufasha. Umufasha ni umuntu uza nko gukora ikiraka. Ni umuyede mu magambo makeya bishoboka. Umuntu araza akagufasha yarangiza ukamuha ibyo umuha muhemba, yaba amafaranga yaba ari iki, yarangiza akagenda. Niyo mpamvu usanga muri iki gihe ingo turimo kuzubaka ugasanga rimwe umuntu arambiwe undi kubera ko wamwise umufasha wawe. Ntabwo ari umufasha wawe n'umugore wawe muzabana akaramata nk'uko mwabirahiriye. Umufasha ni umuntu ubaha ikiraka akaza agakora yarangiza akagenda. Mukashema niba yajeje kuba umufasha, tumenye tashe uzamuha cyangwa se ibikorwa uzamuhe nabirangiza azagenda. Ariko ntabwo ari cyo twamusabiye. Twasabye ko aba umugore wawe ukaba umubere umugabo. Niyo mpamvu rero bavandimwe muri aha abana bacu nagira ngo muzabatere inkunga y'uko umwe aba umugore w'undi undi akaba umugabo w'undi nta mufasha. Niyo mpamvu usanga igihe cyose abantu hano kuri iyi si dukoresha igihe uko kitari. Niba tugushakiye umugore n'uwo gutunga ntabwo ari uw'igihe gito. Umugore n'umugabo nta party time ibaho. Ni ukuvuga ngo ni umugore n'umugabo imyaka yose. Mukabyara, mugaheka, mukarera, mugakuza, mugashyingira. Uwiteka azabibafashemo muri ubwo buryo. Bana bacu, tubifurije kubyara hungu na kobwa. Tubifurije kubyara no guheka. Muzagire abo mukikira ku bibero byanyu, maze izo mfura zanyu zizasimbirizwe hejuru kugira ngo igihugu gitere imbere kubw'amaboko y'abana bacu. Maze rero bavandimwe nshuti, mumbabarire kuba nabagoye mu magambo, kandi nabashimiye kuba mwakomeje kwihangana. Imana ibahe umugisha. Nosa Mukashi ni mwicare.
reka ngaruke mu muryango muvandimwe nagira ngo mbanze mbwira abana kugira ngo bagire icyo basigarana ari impamvu waje uduhekeye bana bacu nk'uko imiryango yateranye irabasabira umugisha irabasabira ibyishimo n'umunezero mu rugo rwanyu niyo mpamvu nagira ngo dusoreze ahangaha hanyuma nanwe umwanya ni uwawe nagira ngo ukomeze gahunda kandi uriya mubyeyi wicaye hariya ntagira inyota ndagusabye kandi intore watoje uzizane zimucinyira akadiho urakoze amashyi nigeze numva amashyi aho ucumuza amashyi twavuga cumura hari amashyi hari n'amashyi hanyuma twasuba ukino nta mikino nyine urabyumva nawe turagira ngo tugushimire cyane udacumura ndasaba abantu kugira ngo bongere baguhe amashyi menshi cyane n'impundu menshi cyane n'impundu bambwiye ngo turi gukoresha indimi ebyiri bigatuma dutwara igihe kinini bitewe n'abantu bafite porogaramu zitandukanye reka tunyarutse muri make rero ndabasaba kongera mukampera mudacumura amashyi mukampera n'amashyi menshi cyane umuryango waduhekeye umugeni please amashyi menshi again abantu b'inyuma ntabwo ndi kubumva amashyi yanyu ari hehe please amashyi murakoze hanyuma nyakubahwa mudacumura nk'uko umusaza subukino amaze kubikubwira twaje iwawe uratwakira uduha ibyo kunywa uduha ndetse n'ibindi bifungurwa by'amoko yose ndetse utugerekeraho n'imbyino uduha abana b'abasore baca umugara ndetse utwereka n'abana b'abakobwa bavuna imbavu ndagira ngo rero nk'uko twese twaje kugusaba umugeni tukwereke abana b'abakobwa bazi kuvuna imbavu tukwereke twaje kugusaba umugeni natwe dufite abageni haba ejo cyangwa ejo bundi uzaze natwe tugushyingire iwacu hari igisiga cy'ibyishimo kivuga ngo uguha waduhaye umugeni nawe tuzaguha umugeni waduhekeye natwe tuzaguhekeye ndasaba rero abari mu gikari kugira ngo dusabe abana b'abakobwa babyinire mudacumura bari hehe nibamara kutubyinira mu gihe tukibategereje ndagira ngo mubye mvugeho gatoya dufite igihe twazamukaga uriya musozi tujya Masisi twamanutse umusozi wacu witwa ngo ikigaye yitwaga mpare batisimu abantu bajyaga guhara batisimu bazamuka uriya musozi kuzamuka uriya musozi rero witwa mpare batisimu ukajya kuzana umugeni wagombaga kuba uri umugabo nyamugabo uziritse kandi uzi gusobekwa igikari noneho rero uriya musozi kugira ngo uzamuke wagombaga kuba warariye umutsama hari umutsama hariya mu gikari dushaka kubereka ariko n'uriya mutsama ugira ibyivugo ukagira n'ibisingizo hari umwana w'umukobwa uzi kuwukata uwo mwana nawe ndagira ngo aba ari hafi ariko uzambyinyo ndagira ngo mbere yuko ibyo tubitangira babanze bakubyinire bakwereka akadiho gatoya cyane mu mbabarire ntabwo dufata umwanya munini cyane ahubwo reka tukubyinire iminota nk'ibiri
nitumara kukubyinira turakata umutsima ndasaba abantu bari mu gikari kugira ngo bategure urutani kugira ngo bakate uriya mutsima iriya mara kukata rero natwe twese turaboneraho dukora ikimenyetso mwanya ni uwanyu rero ndasaba abana b'abakobwa mbivuge mu kinyarwanda ariko ntimubikritike abana b'abakobwa bimirijwe imbere na Diane kugira ngo babaserekire mu bibone batwereke ibirori mwatweretse Diane rero umwanya ni uwawe ndagira ngo mukati bavuzanye umwanya urahari ndagira ngo mbasabe ko niba mubishoboye mukome amashyi menshi ababishoboye gucinya akadiho hamwe nabo mwabafasha Diane umwanya ni uwawe umwanya ni uwawe prezi abari mu nzira mwigire hino mubahe inzira turasaba uri ushinzwe ubuhanga bw'ibyuma kugira ngo ushinzwe ubuhanga bw'ibyuma ari hehe mubahinzira murebe imbavu zabo udacumura wazibonye imbavu wazibonye imbavu z'iwacu ni kureba uko abantu b'iwacu bakatungana rero abadashaka kubona mushobora guhaguruka muhaguruke murebe uko abantu b'iwacu bakatungana muhaguruke murahaguruke n'ushaka kubafasha yabafasha mwabonye ntabwo ari umukino iwacu ntabwo dukina ntabwo twagiye kwa mudacumura kwaka umugeni ari ibikino ahubwo twasinduwe no kubabyinira twasinduwe no kubereka ibyishimo mwatweretse reka urebe abantu b'iwacu mwababonye abana b'iwacu bakishimbavu A beautiful view. Yeah. You see the with the light shining. Oh no, she's over there. I'm trying to catch her, the end one. Her? Yeah, she has I know the cake is really she's up. I know I'm trying to go that way, but the cake. Yeah, Amashamashi mokabiyama kutani.
Nawabwiye mudacumura wabonye ko dufite abana bacimbafu
Como tá doa amashi byagenze? Yes. No, no, hore. Something special. Something special. Ariko mbere yuko babwira something special, nibutse ko ndi umwana w'umutambyi. Yishimwe hazaba kwishimwe. Abwishimwe riza hashira. Umunsi w'ishimwe uri hafi dutera. Urutabini ntabwo ruca umuntu ntabwo ruca igiti nta nubwo ruca ihene ntabwo nubwo ruca ahubwo ruzana inka mu nzu urutambyi rero rukata umutsima utuma umuntu azamuka areba mbese agiye kutubyinira indirimbo nziza cyane itera inzara y'ibyishimo itera peti niko alhamdulillah niko avuze Sadiki Sadiki urakoze cyane. Uriya Sadiki abatamuzi ni umuntu special mu bantu dufite hano Concord. He's very very special. Hanyuma rero mutegere amatwi murebe umwana w'umukobwa ibyo agiye gukora. Hariho umutsima hariya. Ubundi kintu cyose mu Kinyarwanda kigomba indirimbo. Agiye kuririmbira rero uriya mutsima. Namara kuririmbira uriya mutsima turasaba Mukashema. Turasaba Mukashema niba nyumva turasaba na Mary Shyamba ntabwo mwita Innocent kuko iryo zina ntabwo turizi ahubwo turasaba Shyamba yarambwiye ngo umuheto w'ishyamba ngo umuheto w'urugamba wabagira mu ishyamba Shyamba rero uyu mutsima ni uwanyu nyuma y'uko uyu mwana w'umukobwa aririmbira uyu mutsima muraza mu kate